Welcome back my YouTube channel Confidence TV show ndabasuhuje aho muri ndetse na muri rya no hino bihugu amahoro y'Imana abane nake niba uri mushyashya rero ngo ayikaze mu muryango mugari wa Confidence TV show ngusabe gukora subscribe usharinge n'inshuti zawe kugira ngo tujye tubasha kubana umunsi ku munsi natinze rero uyu munsi hey uyu munsi ni fire ni fire ni fire ni hot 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 Hano hari umuntu ngiye gutesha umutwe ngiye kumuhamagara kuri telefone ni musaza wanjye ngiye kumubeshya kugira ngo numve reaction nyine ngiye kumpracking ngiye kumubeshya ngiye kumuhamagara mutesha umutwe kugeza igihe ndumvira reaction ye aki ibintu nihaye hari abazankubita bakamera umutwe kubera kunumba ndi kubabeshya so irimo gusona ngiye kumubeshya hallo oui mani bimeze bite amakuru se ko numuri mu rusako Ndikumva uri mu rusaku. Ntibyara uri kureba se ko ndikumva uri mu rusaku. Uri mu ibara. Buri urasohotse wari uri mu kabari. Nuka hehe ntibampamagaye bari kumbwira ngo nimuvugishe ngo uri mu kabari. Kometere samwe ngo ni nguhamagare nkubwire ngo taha uri mu kabari. None uri hehe ko n'ubundi nanjye ndi kumva uri mu rusaku n'amacupa ari gusakuza. Mani taha wituma urambwiye turagira ahangayika azi ngo nibyo koko. Nesi muri he? Je suis venu à la maison. umva ibyo tubireke mwana nari nguhamagaye ndi kugira ngo nkwishyuze umpe uduceri twanjye utari kunyishyura biriya ari amafaranga yanjye bimeze bite sibwo ugiye kunyihakana nta mafaranga ejo bundi nakoherereje kuri telefone Ejo bundi ntabwo nakugurije amafaranga. Nyamara ibyo meteresa ambwiye nibyo nguri mu kabari. Ubu uri kwihakana nta mafaranga ejo bundi naguhaye. Ntabihumbi 15 ejo bundi nakoherereje. Uvuye gutora. Nyine uvuye gutora nta 15 nakoherereje Masenga va mu mikino mwana mutwe duceri twanjye ndadukeneye Njyewe ndi mu rugo Ese urumva ntari mu rugo Mbwira uti ntayo mfite mbimenye mpamagare divina nyihere wowe ndi kumva udashaka kunyishyura kuri telefone ariko ntabwo nayaguhaye uko ushaka kubihakana ubu mfata screenshot nyiguhe ariko
waranyandikiye urambira ngumva ngo gira vuba ngo twadufaranga ngo dushire kuri iyi momo ndebye mbona ni batista hari undi musaza wanyingira se twabatista neza umuntu yararose arambira ngo ngonyoherereza kuri batista urwa ngo gira vuba njyewe waranyandikiye urkumva uvuye cyagiye dutora uranyandikira urambwira ngo umva ngo twaduceri uze kudushyira kuri iyi momo ushyiraho iyo momo peyi urangije urambwira ngo n'amazina ngo ni batiste kandi nta wundi batiste tugira none ayo mafaranga ko nkumva ushaka kuyihakana kandi ari wowe nayahaye ndayabona na bintu bya ayiwe so guys kwavuze sinabimenya ko kamera yabaye yuzuye bivaho ndakomeza ndaryongora none nyine nsanze byanavuye murihangana ibigiyemo nibyo nibyo nyamusore nawe fone yahise ayikura usanga mwana pranka yanjye ko bigiye kumbabaza nitagenda uko nabishatse yes muri bubabare hari ibintu byinshi twavuze bitagiyemo namusajije yarakaye kimwe no mu bintu byatumye telefone yiwe ivamo n'ukuntu murakaje arasara amafaranga aya mafaranga ndi kuyamwishyuza shishi itabona yarakaye ndi kumwishyuza none telefone yananiye ndi kumuhamagara ikaba kompoze ariko ikigaragara telefone ishobora kubizima iciyemo ariko ikibazo ntago aramfata ni umufungamutwe katwumve ntago aramfata ntagaramfata nicyo kibazo ntago ari bumfata imana birambabaza ni nka musaza ntago ari bumfata buraya raka yabyinze kwa kuntu ndi kumushyiraho stress z'amafaranga kandi yanga stress yanga umuntu umushyira kuri pressure ntabwo ari kuyifata ntabwo ari kumfata arabeshya ariko ndamuhamagara mpaka afashe bishake bigere saa kumi ndamuhamagara akafashe telefone none wumve n'ukuntu isoni nawe yego ko mana ha yarakaye kamuhamagara rimwe n'ibyanga ndahita amuhamagara umuntu waba ari kumwe wi asimani kukuru gukuraho telefone ntunamfate bimeze bite nuko ndumva ibintu urimo kuvuga mwana ndumva ari ubu ari ibintu bidafite agaciro biri aho ngaho gutyo gusa niyo mpamvu eee noneho uri kumva nasaze oya ntabwo wasaze ariko ndumva ibitekerezo byawe bitari hafi uri kumva biri hehe se nyine byerure uvuge ngo wasaze ako nyine nawe wansobanurira ukambwira uti wenda wasanga ari umuntu wagutuburiye wayahaye ariko nawe ntabwo wavuga ngo ntabwo ufite wowe mbwira uti ibyo uri kumbwira simbizi ubwo baragutuburiye mbimenye ariko nawe wimupa cyangwa ugende tudafashe umwanzuro ngo menye ngo wagwa nimenye ko bantuburiye nyine ubwo baragutuburiye
ntabyuze. Nano wangu tuitu shira minde gwe uyukura. Uziko manja kuhamagara mamanga ya ndibakute vele tuvugane. Mise mamagara da umuntu muri kumwe ni nakume tuvugane arambira ngo ari kwinjira ngo araje kuvume ndise telefone uyukuyeho ntunansobanure ngo umenye ko nahiye 15 mani nagara amafaranga ya tuba dushwa. Yahubwo iyo batanambwira sinari ugufate. Kubera. Wari wize ejo. Araye magambo. Ibyiza udakora akabigushinja nazi ukabinyemeza kandi narigeze nabivuga ayiwe mama bandi yari pranka narindi kukubesha nakubeshaga nagiraga ngo ngusaze urumva. Nese tugeza y'ukuri ukubizi hari deal z'amafaranga muri minsi twaganiriye kujya nari gufata amafaranga akayakoherereza. Yewe cyakora nakubonye urakazwa n'ubusa. Umva nakubeshyaga nagiraga ngo numve ukuntu uri burakare. Anuko. Wari ugiye kumubwira ngo iki? Nakubeshye. Nakubeshyaga nagira ahantu mbere reaction yawe. Ntabwo ari wowe gusa bikoze na Divine ejo bundi narabimukoze. Ararakara si. Ndabafite bwese. Sawa rero uramuke ndaguhamije. So guys, murumva ko muvandimwe yababaye agahinda kamwishe uruse umva uzi umuntu ugushinja ibintu utakoze ibintu utazi none ukuntu namushinjaga ngo umva nakohereje amafaranga. Ikintu kimbabaje ni ukuntu telefone sha yazimye ntarangije nyine mutumvishe ukuntu twasereye akivumbura telefone agahita ayipupa gusa. Anyway, mujye mwirinda kubeshya kandi ntimwatume abavandimwe barakara. Gusa icyiza ni uko ahamagaye sister nawe akamubwira ngo narabimukoze, niyo mpamvu agatima kagarutse ubwabo bwari bumwishe. Mpa nabimushinjaga nyine nawe akaba se uyu muntu yasanze si proka ajya yivutse ngeze neza. Ndabakunda cyane, amahoro y'Imana abane nanjye. Bye bye.